hagushaka byo ndi muri Cogebank giye kunguriza rase itakugurije ntago uzarugura ntabwo nzarugura cyangwa urugura extra amari munjeje bafana ya ya cyakoze abantu bamaze bisi bambaze ibintu yo gushira mu mago cyo cyambere bya nabwo ari ibintu byuka mu gitondo mugiye kuronga no uriya muntu giye kubana na imyaka 50-70 ugomba kwishishoza neza niyo mpamvu waje muri iyi minsi nyuma y'imyaka 2 musanga kwa jire yifashe matamata bameza ati bite bromano mugore aransajije so ngiyewe nzahita mugace gusa fiancarari umwana mwiza w'icyucu we kimero urumva ufite ibiguru byo byiza no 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 umwana wano umwana baranga Kigali man ya man diaspora nabo bashaka ba diaspora baba tuna birezo mu bahanzi oya oya byo ngibyo buri muntu afite uburenganzira na muntu nanenga ngiyewe yarabakunda zungu arabakunda za diaspora ariko ngiyewe guzanje nizo muzamubona kandi ariko gukita mushyirazo ngo tumubone oya no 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 uzimpamvu impamvu nara na postinga my girlfriend nuko nanga ibintu yabasane yego barara you know akunzo yu akunzo wenda urugero rucho amafuta amafoto mabe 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 nyuma y'imyeru bibiri oya batandukana gasiba so ngiye nzashyira umushyizeho for good and for bad you know yeah Nira bigeze kwerekana uko mwe w'umuzungu ubucecu bimeze bimwe. Aho bira byaruvukwe n'ubukwe nari natashe narabisobanuye inshuro nyinshi gusa narababwiye nti na mushi akumvuga ibintu bitari wo ngo ngiye ngo gyase. Yanasta ntabwo ibaho. So abantu babikoze nabo barishimisha urumva abafana tiri bavari rwamaga. Ndagusuhuje papa. So nukubwira ko nuko nari natashe badufotora ndi gufasha uriya muzungu gusa nari bimana nibirenze mana. Ya. Murakoze cyane yo ibyo muvuga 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 ibyo muvuga Okay, ami ya donke Cogebank dedea tudi randa kabo memsitino mo fire